Hello, yambi, mumeze neza? Nongeye kandi nagarutse. Ubwo duherukana, nshuti za Tantine Jackie Professional, ndabashubuje mu izina rya Yesu. Ubwo duherukana rero, duherukana mbigisha gutera ishati. Ese mwaranyuzwe? Niba waranyuzwe ndakwinginze ukore comment umbwire. Niba uri mushyashya kuri iyi channel, kora subscribe ujye ubona video zanjye bitakugoye, iyo nshyizeho uhita uyibona byihuse. Aka kanya rero ndagarutse noneho nje kubigisha gutera ipasi ipataro. Hari umuntu uzi gutera ikanzu yambara iribaya, ijipo, ariko ndetse n'ishati yarayimenye, ariko ntabwo uzi gutera ipataro. Nawe ubizi umfashe twigishe abantu batabizi, kuko kumenya gutera ipasi ni ibintu byiza by'ibisirimu, kandi iyi viziyo turimo ni viziyo isirimutse cyane. Nta muntu utari umusirimu mu gihugu cy'u Rwanda. Uzi ko dusigaye twambara n'inkweto twambara n'inkweto tukisiga n'amavuta, tumenye no kwambara neza imyenda iteye ipasi. Wa musore we niba ujya kurambagiza umenye gutera ipasi ipataro yawe, niba waramenye gutera ishati iga no gutera ipataro, ujye ujya kurambagiza wambaye neza, uri very smart, wambaye ipataro imeze neza irimo umukunjo rwose, ku buryo umukobwa uzajya kubaza izina ntago azagutera ishoti, azavuga ati uyu ni umusore kweli. Nawe mama, ngwino nkwigishe gutera ipasi. Babyeyi bo mu irwaniro ndabashuje cyane. Hi, amahoro y'Imana abane namwe. Ndi Tantine Jackie, umwana wanyu. Muze mbigishe gutera ipasi. Ushize nabigishije gutera ishati, noneho muze mbigishe no gutera ipataro. Abagabo banyu bafite amapataro, bafite amashati, bafite amakoti. Ntimuzikunde mwenyine, muze namwe rwose mbigishe gutera ipataro, maze mbigisha uko zubakwa. Umugabo wawe numuterera ipataro akajya kwambara akabona ipataro imeze neza iragororotse, akicara mu basirimu, akicarana n'abandi yarimbye, nawe azumva afite ishema ko afite umudamu uzi ubwenge, sibyo? Maze nimunyurwa muzabishyirireho comment, mumbwire ni ukuri warakoze Tantine Jackie Professional, warakoze. Nzabigisha n'ibindi nimumpa courage. Reka nze mbigishe gutera ipataro rero. Ngiyi rero ipataro yanjye ndayizanye, mwayibonye? Uku nguku imeze ndabigisha kuyitera, mbigishe no kuyizinga. Ubwo se simba nkoze babyeyi beza? Namwe bagabo, erega nawe wa mugabo we, umudamu wawe ashobora kuba atwite, kandi ntabwo umugore yemerewe kujya ku ipasi atwite, ntabwo ari byiza, kuko ipasi irica. Ipasi ntabwo ari nziza. Turabanza dutunganye ipataro yacu tuyigire gutya. Urabanza ufata utungutu, reka mbisubiremo. Urabona iyi risani ukuntu imeze, uragira gutya, wongere gutya, hanyuma uduhuze. Urabibona? Ugire gutya urambure. Kandi nababwiye ko iyo utera ipasi wirinda gutera umwenda utawurambuye ngo utunganye. Babyeyi rero, namwe bapapa, namwe basore, kizemo n'abasore kuko ndabizi abasore bakunda kwambara imyenda myiza iteye ipasi, kugira ngo abakobwa batabacishamo ijisho. Umuhungu wambaye ibyenda biterekeranye, abakobwa bazakubenga, birakureba nudakurikira mwa basore. Wabibonye rero, ipataro yanjye nyigize gutya, ntabwo nemerewe kuyitera imeze uko, ahubwo ndabanza nyirambure gutya, ntera agapariti kamwe, akaguru kamwe, ndagatera gute, ndagira gutya nkarambure neza, ngire gutya, sibyo? Urabona ko akaguru k'ipataro yanjye kameze neza. Ese na hano kameze neza? Ndahera ahangaha, na hano gutya, ndahitera rwose ku buryo uburyo nteramo ipataro rero, nirinda kuyikozaho ipasi. Uramutse uyikojejeho ipasi ihita ibabuka, yababuka hakazaho ibintu bishayininga, umuntu yayambara ukabona biteye isoni. Ndayifata, hano mpafite agacupa k'amazi. Ufata agacupa k'amazi ukagapfumura hano,
hari utuntu twabugenewe twa puriza, bapuriza gutya amazi agapuriza gutya agahita arambura umwenda bitakugoye. Ngewe nagafashe mfata n'urushinge ndagapfumagura, ndabanza ngire gutya nkwirakwiza amazi, mpurijeho amazi make ariko atari menshi, nindangiza ngire gutya mbanze ndambure ya mipfunyariko y'ipataro yanjye. Iyi ni ipataro y'umugabo nje gutera, kandi mukamenya ko ipataro y'umugabo bitewe n'ubwoko bwayo, iyo ari itisi igomba kujyamo umukunju, iyo ari ikoboyi nta mukunju ujyamo. Ubwo rero mubona nyigize gutya, kuyitera ipasi biranyorohera. Uzirinde gukoza ipasi ku ipataro, kubera ko nukozaho ipasi izahita ibabuka, nayambara agira isoni zo kugenda cyangwa ihita ipfa vuba. Uhita ufata icyo bita roke cyangwa se agatambaro katagira irangi. Njyewe nkoresha kano, aka k'umweru niko nkoresha ntera ipasi, ubundi akaramburaho gutya nterere munsi. Nindamburaho gutya ntabwo ubushyuhe bw'ipasi burayigeraho, ariko kakaraba kayirinze. Iyi ni protection y'ipataro yanjye, iragororoka kandi iba inarinzwe ye gushya cyangwa se ye kubabuka. Nakometse ipasi, nongereye ubushyuhe, ndatera gutya. Ubu ipataro ndi kuyireba iri munsi y'iki gitambaro nteresha, kandi ukibuka gukoresha igitambaro gisa neza wameshe, kugira ngo udatera ku gitambaro kiriho umwanda, noneho ryacu ry'icyo gitambaro cya koto, twibuke ko ari koto. Bituma iryo co ritanduza umwenda uri gutera. Ibi najyaga mbibona na mama wanjye arimo atera imyenda ya papa, yari ugiye mu ruzinduko, maze tukamwicara iruhande tukareba ukuntu agorora imyenda ya tukumva ntituzarota dukuze ngo natwe tujye tubikora. Rero nanjye narakuze, ubu ngubu ndimo ndabikora nkanabyigisha abatabizi, ko ndabizi abenshi ntibabizi. Aha, wabibonye? Hanyuma nkongera nkazamura, kuko hano iki gitambaro nticyahageze, nkagira gutya. Nababwiye ko amazi arambura umwenda. Abantu babaye muri interina muzi ukuntu mwajyaga mubigenza, mwajyaga mutera umwenda amazi mukawuramburira ku gitanda. Wabibonye? Dore ka gace ntari nateye nako ndagateye. Ngiye gutera na hano kuko cya gitambaro cyanjye ntabwo cyahageraga. Tubanza no gusuzuma ipasi kugira ngo udatwika umwenda. Yes. Akaguru ka mbere nkaba ndagashoje, ngiye gutera kandi.
turebe. Ndongera ngere na hano n'aha ku mifuka hano ahantu hateye, naho mpatwikire mpatere. Wibuke gutera umukaba nawe urawutera kandi ugatera imbere ugatera n'inyuma. Iki gice ndagishoje, ngiye guhindura ntere ikindi. Mwabonye ko nateye na hano hakirambura. Mwibuke ko mbanza gutera akaguru kamwe. Aka ngaka nagateye pariti yo hejuru, ariko iyi y'imbere ntabwo nayiteye kubera ko nta mipfunyariko myinshi irimo. Aka si ngombwa ngo gatere amazi, gutya birahagije. Ubundi amazi uyatera aho ubona hashobora kuba hari bugorane, kuko amazi atera ipasi rwose ubundi ukamera neza cyane. Ubona ko aka nako kameze neza, ndahita ngarura ka kandi nongere ngatwikirizeho. Murakoze rero, murabona ko ipataro yanjye nyishoje. Murakoze cyane inshuti za Tantine Jackie Professional. Ngiye gukurikizaho kuyizinga. Irateye, dore imikunjo yayo ngiyi, mu mukaba nahateye haba imbere haba inyuma. Ubwo tugiye kuyizinga, ndagira gutya gutya. Niba ufite ivarisi urayirambikamo gutya, niba ufite mare urayirambikamo gutya, niba ufite garde-robe ushobora kuyifata gutya ukayishyira nko kuri hanga cyangwa portemanto. Ariko nimba ntayo kandi ukaba ufite ahantu hatoya cyangwa uri mu rugendo ugiye kujya ahantu mu ivarisi, urayizinga gutya. Murabona, wongere kandi uzinge gutya ku buryo itazazamo inenge, ugire gutya. Ngayo nguko ipataro yanjye ngiyi. Murakoze rero, nongeye kubasaba gukora like, subscribe, ukande no kukazogera ka notification, hanyuma unasharinga abandi cyangwa woherereze inshuti zawe. Murakoze, tuzasubira. Ciao ciao.